Shima. Uti kuki. Urwanda mu kibazo kiriya cya Congo. Rurimo. Kubera ko rufite abaturage babo. Urwanda rufite abaturage barwo bafite ubwoko bubiri. Hari aba mbere bitwaje imbunda bashaka gukuraho ubutegetsi bwa Kigali. Abo ni abanyarwanda ba mbere bari muri Congo. Abandi ba kabiri hari abaturage bahunze nyine b'impunzi, ariko abo ngabo abantu bafite intwaro bafashe bugwate. Urwo Rwanda rero rwarafashe ya mbere gusaba ibiganiro, ahubwo narushima. Noneho rero AFC M23 ibifata ite? Yarabitweretse, yavuze ko abantu bafashe ya mbere bagasaba ibiganiro bashaka amahoro ya Congo, yabashima, ariko ivuga ko kubera ko itari involved muri ibyo biganiro byo bitayireba. Njye nkeka ko ariyo mpamvu irimo kugenda ikubita ifata utudugudu n'imijyi. Njye mbona ariko irimo kubabwira iti akazi kanyu ibyo mwumvikanye njyewe ndakomeje, ni mu ntera ndafata aha, ni mu ntera ndafata aha. Njye niko mbibona. Ariko rero nkurikije n'ukuntu numvise ikiganiro uko cyagiye kijyana, agira ngo reka komantere gato. Ubundi uri nka Perezida Kagame ukaba uzi ko ufite FDL yitwaje intwaro muri Congo, hanyuma uwo Perezida akajya kuri televiziyo akavuga ati ngomba kujya gukuraho Kagame ndetse nkatera nkafata na bombe intwaro nkafata igoma nkakubita Kigali, wowe wabyitwaramo ute mu gihe ubona ufite ingufu ziruta uwo muntu? Wabyitwaramo gute? Ariko njyewe nanone nkajya no ku kandi kantu kandi gakomantere. Ubundi hari jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, hanyuma hari na za declaration officielle zo muri Congo zagiye zimenasa ubwoko bumwe, kandi mu Rwanda biyemeje ko ruzajya rutabara ahantu hashobora gututumba ikintu cyenda gusa n'itsembabwoko. Ubundi mu by'ukuri ubundi impamvu u Rwanda rutaye muri Congo ni iyi? Muri dukurikije izo mpande zombi, njyewe rutarimo na rugaya njyewe ruramutse rutarimo na rugaya, sinzi niba rurimo, ariko njye ruramutse rutarimo na rugaya kubera izo mpamvu ebyiri. Murakoze. Noneho minisita nafata umwanya. Ubwo nyuma ye ndakurikira. Murakoze cyane, mbanje gushimira host uburyo uyu munsi yabaye strict cyane akagerageza kumva impande zose, ari nacyo cyakiri gutuma wenda bamwe mu bari hano bashaka kwerekana monopole ya space. Ubwo rero reka mbanze nigushimira mu by'ukuri watumye abantu bagira space n'ubundi nk'uko yitwa abantu baraganira. Iyi topic wavuze ko ishimiye ikiganiro umukuru w'igihugu cya Congo yagiranye n'itangazamakuru, aho abanyamakuru bamuhasi ibibazo n'ubundi bigera nk'uko bisanzwe ageraho asubizanye uburakari, n'ubundi bamubwiraga ko hari ibintu ashobora kuba yivuguruzaho bahishingiye kuri Mwandre Escamouche yavuze yari kwiyamamaza ko mbere natorwa azateranya inteko zombi sena n'abadepite agatera igihugu cy'u Rwanda. Avuga ko rwose agaragaza kwidefanda imbere y'itangazamakuru, anavuga mu by'ukuri nk'uko byumvikanye ko nta iyo ni imvugo rwose atigeze ahindukaho, yuko yakoresha na expression ikomeye cyane ajame ngo ntibizigera binabaho. Ariko anavuga ko ku Rwanda nawe nta negosiasiyo ihari, ahubwo azabwira Perezida Paul Kagame anamwita umukriminere yuko amubaza impamvu ashobora kuba icyo azize ubwoko bwe bw'abakongomani. Ndumva
gutyo ikiganiro cyari kimeze binashimangira n'ubundi byo arasanzwe avuga ku mukuru w'icyo Rwanda Paul Kagame nabyo nubwo bashinja u Rwanda aggression n'u Rwanda ashobora kuba rwabirinduka na rwo ruka usibye na FDR ruka rugashinja umukuru w'igihugu cya Congo n'ubundi nayo aggression ahubwo ikomeye cyane ntekereza ko rero iby'ibiganiro byo ntago biriho nta nubwo bizigera bibaho nkurikije ijambo ry'umukuru w'igihugu expression yakoresheje a jamais birumvikana ko bitazigera bibaho icyo u Rwanda rero mugihe rwasaba ibiganiro cyangwa ko ngasaba ibiganiro cyangwa se umuhuza agasaba ibiganiro ku matate ari hagati y'u Rwanda na Congo u Rwanda nta M23 nta birebaho ni umutwe ufite ibyo urwanira ufite nibice byaba bitoya nkuko hano bari kubigira bitoya byaba binini ariko imaze kubifata yaba ifite ubufasha buturuka ubwa hirya no hino nkuko na leta ya Congo nayo ifite support ya body ya MONUSCO ikagira support ya FDR ikagira support ya SADC ikagira support ya Wagner wa mercenaire bose naye makuru na gatatu rero nayo independent kuba yashaka ubufasha aho bwaba buva hose aho bwaba buturutse hose ariko ikaba determine kuri cause yayo tekereza ko rero ibyo biganiro byahuza u Rwanda na Congo M23 wenda muri diplomasi yayo shobora kuba yabiha agaciro kuko abari ibiganiro by'amahoro kandi bigarira kuri cya gihugu n'ubundi bari ku Rwandamo icyo mvuga mu byukuri toujours biragaragara ko Congo niyo ifite ibibazo kandi na niyo igomba kuba yabishakira ibisubizo niyo shaka mbere yuko abandi bo hanze nkuko n'abanyeshuri mwabumvishe bigoma bavuga ko yuko rwose igihugu cya Congo leta ya Congo niyo yonyine igomba gushaka ibisubizo aho kugira ngo barebe ibihugu by'amahanga reba nk'ubu ngubu ibibazo biri kubera muri EDPS iri shyaka rya Gisegeti barwanye kuri ku nteko ishinga amategeko iyi ntambara se nayo urashyira ku Rwanda iyi ntambara se urashyira kuri 23 ifite ibyihanganye nabyo mu burasirazuba bwa Congo nujya kureba urasanga abaturage ubwo nyine aribo bari gutabaza basaba ko M23 yazi ikabatabara nyine ngo murakurikira twese twirirwa no kuri za murandasi nta uri hari hakurya ariko twumva amajwi y'abaturage aho bafashe hari abantu bavuze ngo mbese bo hari video none nabonye y'abana wabwa ko naho bana babatedi igipindi se noneho bishimira M23 agace arigezemo ibyo nibigaragaza mwabonye inama leta na koronel uri ngoma uvugizwa M23 yagiriye ishasha ati kunyanyaswa ibintu byose byari no kwamburwa FDR yabakorera gahangaha ntibizongera kubaho abaturage n'amashingo kacikaci ya mabariyeri byabiki nibiki mugiye kujya byakwagusora mugiye kujya mujya mu mirima yanyu mucyure ibyo mwahe mwakoreye mucyure ibyo mwahinze ibyo byose birakugereka ko hari ikibazo gikomeye kuri leta ya Congo aho n'abaturage bo kuri tere batara n'abangaha twibutera kuri media ba provinga ibyo bintu bakabigara izi ni media ibuko nayibonye ni kuko nunda ibibonye ibihugu bifite uburyo bikoresha gusimura amakuru yabo bafite uburyo babibonye nabo byanze bikunze rero ukuri kuzagaragara ntekereza ko ibyo twakwirwamo hano tukora debate wenda umwe tu aho abogamira kuri ukuri byanze bikunze igikenewe na amahoro kandi amahoro afite uburyo azageza ute azagirwaho naho kublaminga igihugu nk'u Rwanda twese twemeye ko muri analyse twakoze byanze bigaruka kuri Congo kuko faiblesse waba wa mujura mwavuze afite aho yanyuze wagombye kuba waraguze urugi rudanangiye urugi metalike nibuze ko ugace mu byukuri karimo abajura ukavuga ati naye ndarinda inzu yanjye ko aya makuru mfite nuko kano gace karimo abajura ubwo rero numva mu byukuri nuko twakwisase tuje tunagaruka mu rimwe na rimwe tube nk'abantu ari kuganira dushyire muri logique ariko kuvuga ngo dukoresha ukuri kandi ugakoresha n'ubundi binyoma bya propaganda
nabyo usanga nabyo ari ukunyuragura bari kwivuguruza niba tuvuye ngo dukoreshe ukuri tuvuge ibihari ibihari nuko ikibazo kiri kuri leta ya Kongo igomba kuziyubaka kandi tukagira icyizere urugero ntanga nuko supporter wa mbere wa 23 ngiyewe muri analyse yanjye ndabona ari uyu mugabo president Félix Antoine Tshisekedi ni jambo rye avuga ngo Joseph Kabila yabokose yakwepye amatora yigera mu bindi none ngo amugiranye na FC bivuze ko ari umumambure direct wa FC bityo rero nk'umuntu uri bubyumve nka Joseph Kabila niba yanafite niyo tendance yo kujya yo gusupportinga FC arahita agenda direct na bati nta wundi n'ubundi reka nisunge hehe nisunge uriya mugabo ufite ingufu ku mugabo wisunga umugabo mbwa kubitirwa hamwe ntago yavuga ngo areye kwisunga Tshisekedi wamaze kumushyira hanze ahubwo arakomeza niba hari n'ubufasha yari afite agenda buhereza AFC none nejo mu gihe amagambo ya Tshisekedi arabagenzute yagiye hanze kuko umuntu niwe wishakira abanzi ku rundi ruhande yakabaye agira diplomasi muri iyo diplomasi akabamo harimo n'ubwenge muri wa sekizi cya kamwe wa gatandatu nyiri ngo muri umukristo aranditse ngo ubwoko bwanjye buri imbere no kutagira ubwenge wa uri umuntu ukomeye wahakomye ya diplomasi ukayicishamo ugashyiramo inyurabwenge base none kuyu ari ex president byanze bikunze ntabuza abaturage bamukunda hari n'abandi bamwanga none nimutera umujinyi umeze gutya biragenda bite ejo ariyunga kuri abantu bari kundwanya bagize umubare wiyongeyeho so ntekereza ko mu byukuri rero aha ngaha n'ubundi ni nko gushyira amazi amavuta mukongeramo n'undi muriro wo kongeramo iki ibintu byo bintu yagombye kuba byirinda mu by'ukuri nk'umukuru w'igihugu kuko ntago ari gushaka solution number niba avuze ngo ntago nzanegosiya na rimwe sinzigera negosiya na rimwe ajame niko abikoresheje bivuze ko na ba bandi bararwana nk'abadafite icyo batakaza bararwana bati ntaho turi turiyahura noneho na za mbaraga bari bafite barazikuba inshuro nyinshi kuko bararwana nk'abadafite icyo batakaza niba nanga waramaze kumwereka ko uzamukira urwo gupfa icyo ari bukore niki nubwo yaba aragiye ari umusevire nawe arajya aryama mu gitondo nimugoroba ari kuri training bamuteza imbunda atarazi kugira ngo nawe ajye kuri front bitewe nuko mwendere geste na misinga iwor aziko ari bujye kundiga aziko ari bujye ari umanikwe bityo rero ntekereza ko uyu Félix Tshisekedi ari we butera nk'ukomeye cyane wa 23 bar AFC murakoze ku mwanya mwampaye noneho sinjye ukurikira se oya rekanze harabatari bavuga n'umweta nawe yarambiye ko agiye kuryama na agiye kugira na fata umwanya umweta fata umwanya niba nanone yongere si wuvuyeho koko oya aramubwiye ko kandi kubona hari none se ko nagira ngo mubaze aravuga icyambere tutaranamubaza nibyo yagize come on wibogama nawe oya abandi bose uzaho bagiye ariko nta wanyandikiye twamanitse muheta arimo kuvuga hanyuma agiye kongera avuge twamanitse ariko se reka tubanze tumubaze ibyo yavuze reka bambaze icyo ngewe nshaka kuvuga kuri moto ni kimwe sibyo ugiye kumbaza ugiye kumvuga dore ibyo ndinda je nemera hitamo icyo ugiye gukora wari ugiye kubaza nawe ugiye kumvugaho okay so mu mwanya wanjye urumva ikibazo basi umwanya ni uwanjye keretse niba ugiye kumbaza niba utagiye kumbaza ndeka mvuge ngaho vuga oya reka mvuge kumbaza none se nkuri ariko aba bakuri turazi ndabaza mweto ngo fata iminota niba wari ugiye niba ugiye kugira fata iminota yawe iminota yawe none se oya mweto kabisa tubabarire buri gihe niba ugiye kuryama ariko nyiri ngo umuntu yavuze oya ntago mbivemerera mureke mweto afata iminota itatu yiwe avuge niba ari kugenda agende
kugira tugaruke so nibare kibari sinzi impamvu mutarimo kugira kuko rya ambiye ko agiye kugenda kandi nta nundi wa ntano wambiye ngo byibuze ngo nayo mfite ikibazo ngiye kugenda tubone tumureze umwanya ntawo niba bari ambire ngo nakwandikiye ndakubwira iki niki none ntabwo ari guhagwamereje umwanya ngo ndabansinzwe ariko niba yanyandikiye akambye ati ngenda giye ariko se ndi bari kureba ko ari na hafi sake ndo mutuma uzi ko mutagira n'ese twari tuzi kwa kwa gihari temuzi siko mpamvu okay ngo nane mwese ufate mwana temuzi ufate mwana ufate minisi ya sitatu ubundi ikindi kya kintangaza bo bari kuvuga tukaba umwanya nge ngaceceka ngemera ngafunga miko ariko najya kuvuga bose bagahita bamera nka nkisandi bateye mibuye rero reka mbabwire ndabanza nsubize kwanza nyiringoma ntabwo bari abatipe ari inzoka izirinze kugisaba kwanza icyo ngicyo cyumve nabajura baje barangije bafatanya wenda na bamwe mu bana bacu babanyekongo baza kwiba igihe umwana wawe rero yaje gufatanya n'amabandi kuza kuguteza ibibazo uwo yabaye bandi mu yandi ubu bamugira igicibwa ubundi niyo mpamvu igicibwa ibyo terme ntago ari ngirizanye ubwo twabivuyeho uramukubita ukica ariko nose n'ibyo ubitangiye nta mpamvu n'imwe ari ukwiba gusa atari ukwica wamufata ariko bano bo baraza bakiba bakanica rero umwana wawe niyo yaba ari umwana wawe nangwa impanga yawe iza kwiba iri no kwica nta mpamvu yo gutegereza ngo ikwice ibyo byumve neza aho ngaho ubyumve pe kuko aba bahungu bari muri M23 no muri AFC b'abanyekongo nabo nabicanye kimwe n'inkotanyi n'izo FDR ntatandukanye nta difference kuko abo bica urabazi singiye gukora urutonde ariko rero mweto barabara bari aba ari bamakenga ari nabandi bari hamwe nawe baravuga ko bashaka ko impunzi bene wabo zitaha zigasubira mu gihugu cyabo reka urakoze izo mpunzi bavuga ntuzi ko zihari buretse ngusubize n'ikibazo ahubwo dufite wenda ni hahandi nakubwiye ngo dufite ikibazo turacyafite faiblesse izo mbaraga wari uri kuvuga ngewe ntabwo njya nzibona kubera ko iyo tuzibona tuba twabarinze bakiri mu birunga ntabwo bari kugera za Bunagana za Rucunshu n'aho bageze hose cyokora ntabwo tumeze nka mbere icyo cyo ntibiratandukanye imbaraga twari dufite mu myaka ishize ntabwo rero dufite uyu munsi kuko ubushize bakoresheje amezi icyenda gusa uyu munsi bamaze imyaka itatu mu materitwari atatu nayo batarangije yose rero aho ngaho hariho evolution y'imbaraga z'igisirikare cyacu cya FARDC ariko n'ubu ntituragira imbaraga zihagije twifuza zo kurinda umwanzi uwo ari we wese aho yaba aturutse hose tukamurinda ku mupaka kugeza ubu ngubu byo singiye kwihana kuko iyo tubigira ntabwo baba barageze hari abageze ubwo rero ndagira ngo nkubwire yuko none muhe ibyo M23 bivuga ibyo M23 ivuga ntabwo bihari nari ngiye kugusubiza ikijyanye n'izira mpunzi batekeho imitwe bari kubesha yego impunzi ubundi M21 le 23 mars 2019 nako 2009 isenyuka rya SNDP bakora brassage binjira muri politiki bakinjira no mu gisirikare cya FARDC ibyo ngibyo sinzi niba icyo tutumvikana nge nawe okay le 23 mars binjije abasirikare ba SNDP mu gisirikare cya FARDC binjiza n'abapolitisiye ba SNDP babinjiza muri mu bapolitisiye ba SNDP ndavuga wenda abantu batatu gusa ndatangaho ama example y'abantu batatu nubwo n'abandi bose bari barahawe imyanya mu gisirikare no mu gisivili muri politiki ndavuga uwa mbere ni Ntaganda w'umunyarwanda ariko hagataho iyo ni ya infiltration n'ubundi ndi bubabwire ndi buvuge en passant c'est un infiltré ariko twemeye tumuha grade ya general nyine kubera nyine igitutu n'uburiganya bw'abanyarwanda arangije niwe wari ushinzwe operation umutekano mbega muri Nord Kivu Ntaganda niwe bambi makenga niwe ufite iyo position muri Sud Kivu deuxième personnalité nawe ushinzwe operation muri mbega umutekano muri Sud Kivu dufite Rucogoza Francois niwe wari ufite uvuze Ntaganda uvuze makenga uvuze nde uwo ni ndukuvuga yavuze Ntaganda ntago amwumva bose nabavuze mvuze Ntaganda na makenga umwe yarashinzwe Nord Kivu undashinzwe Sud Kivu
ariko bose arabasurutisa ba SNDP izo position baze yawe na SNDP ntago baze yawe na deployment sanswe n'amasezerano ya 23 mars yabahaye iyo myanya nyiringoma none ndi gusubiza turi kujyana okay noneho dore nduza yagiye ntamushubije minisita mwabantu ariko nta kibazo ndadamusubiza ndahari ndashaka kuduhuriza n'impunzi abo bantu tuzuze n'inkambi tuza urinde nyine mureke soza nikangira ku mpunzi sasa ngaho urakoze kuhagera n'ubundi n'unaringize Rucogoza Francois wari secrétaire exécutif muri SNDP akazaga akaba ministre wo gucura impunzi n'ubutabera muri Nord Kivu nta mpunzi nimwe yacuye aho kugira ngo bazicure bishe abantu bakora urutonde rw'abo bakora impunzi se zagiye ryari no wowe urinde waretse gasoza yacanganyikiwe ngira ngo bajye bamvangira gutyo attention ntabwo ndi mugenzi wawe nababwiye ntabwo ari mwene wanyu mujye mu mwanya ngo mwahaye mwene wanyu witwa ministre kwanza n'abandi bose bari bakuvuga mu gaceceka sinzi iyo ndi kuvuga ibisazi bibafata mujye mutuza rero ndikubwiye kwanza ndi gusubiza na nyiringoma ntabwo ari mwebwe mufunge mikoro zanyu mutega amatwi rero nyiringoma le 23 mars bahawe imyanya ishoboka muri politiki no mu gisirikare Rucogoza bamuha ministeri ya justice et repatriement gucura impunzi n'ubutabera muri Nord Kivu aho kugira ngo bazicure ahubwo bongereye inkambi zindi ibingibi murabizi yuko baragiye buzuza ngarama yari irimo impunzi ngiye zasagutse ibyumba barayuzuza barayitutumbisha barangije bagenga nira nkambi ya Mugombwa na nira y'igikongoro ntuza nyibutse nyiringo hari nkambi ya Kigeme na Mugombwa hari noneho na ni Kigeme na Mugombwa na Ngarama izo munsi zagiye zite sobanura wiwe cyeceka ntabwo ari sindi kuvugana nawe tega amatwi wumve urambaza nyuma nshoje ibyo utari bwumve ariko ntuvugire ndakwiyamye nyiringo hari ikintu kimwe cyo kugaba yigize urinde ntabwo zibiza baretse wowe urinde wamvuretse gato urinde ntabwo zibona abantu bari kuvuga sinzi impamvu bari gusakuza njewe ndi guceceka bari kuvuga ndi guceceka bari kuvuga mugiye kubizambya nabana mwese soze ba ceceke mvuge no ibibazo bafite baze kubimbaza ariko nshuje kandi gusubizanya ubundi niko byagombye kugenda noneho izo nkambi akoresha tu zabayeho kubera imyitwarire y'abo bantu bahawe inshingano muri leta ikintu ntaganda yakoze twese turakizi ni ugutobora amabanke kwica abantu no kwiba ku kibuga cy'indege za horo n'ay'amafaranga ibyo ni ibintu tuzi neza ikintu Makenga yakoze muri Sud Kivu ni ugufatanya na RDF ariko na Makenga na ntaganda yabikoraga afatanyije na RDF ariko we ntabigeze bafatwa imbona nkubone kubera kumutinya ntaganda rwose ni amabandi afite n'imbaraga afite imbaraga rwose ku buryo ntabwo twari dufite ubushobozi bwo kumufata adushyira ku rutonde ashyirwa ku rutonde abantu bagomba gupfa kandi barapfa urutonde rwabo yishe murabazi barimo basemadwinga ba Emerita ba Baribuno n'abandi benshi aho ni muri Nord Kivu muri Sud Kivu Makenga wari ufite umwanya n'ubundi nguwo ntaganda yari afite muri Nord Kivu murabazi bari gufata uwitwa Colonel Birinda Claude na Ruzuzura babafashe babafatana n'abasirikari ba RDF babafata bagiye gutobora banki i Bukavu babafashe bashaka kubajyana kubazana kubafungira hano Makara nangwa Ndoro gukora abasirikari ntaganda nako Makenga ritambika yitambitse ibyo nibyo byamuteye reputation mbi arangije aricyo cyamuteye isoni ajya muri M23 bajya gukira M23 ntabwo bazajya bakora ibyaha bari bashinzwe gushakara abaturage umutekano nibarangiza baba bajura n'abicanyi nibarangiza bajya gukora imitwe y'inyeshyamba nk'izo batangira kubeshera impunzi ikijyanye n'impunzi ngaho urakoze reka n'abandi tuza wanjije Oh, yeah, but...
Oya nani mweto wagereka kwa no mweto. Niba cece ndagira gutukana. Wararezwe mweto wararezwe. Ndakwiyamye ndakwiyamye. Uri timu ya Paul Kagame warerewe hehe ubwo ugenzo nabwe ntabwo nimwe ni wanyu. No mureko ariko se nyine wewe urinde ne. Oya mweto ntabwo nagarengegera. Mweto yasibiye nagarengegera. Leo nagakuriye kuganira n'abantu tukana gutse ntagi. Mweto nje ntago ibyo ari ntago ariko nje ntago mbona ari byiza. Sigo ariko kuki mutaganira mutari gutukana. Why mutukana harage ntajya mbona atari byiza kandi kuganira abantu baganira bisanzwe ntago ari kibazo ariko kuganira muri rwa abantu bari gutukana ntago ari byiza. Mweto urakoseje utuca abantu ngo ningegere ntago ari byo. Niyo natukana ariko nageraho agire n'abandi bavuge bantu. Umva none se abantu batagira ikinyabupfura bitiki mbabwira ngo izi mfura noneho sijya mfurata abantu niba ari imbwa nyita izina ryayo niba ari ingegera ni uko nguko ntabwo njyewe njya mbeshera umuntu icyo atari cyo. Rero nyiringoma abantu bakurize unjundeka nibihangane kugira ngo nababite amazina yabo bacecekeshe amarangamutima bafite angaha nsoza ibyanjye niwe ndi kubwira ntago ari nyine ngo niwe wagukubwira nk'aka kagutyo ubuze ubwo rukumva ndi gukitika aka kawuri aya muheto muheto nibacecekeshe nkuvuga ngo bisakuriza niwe wagukubwira iyi space babwire bakubahe nangwa bubahe ubuhanga ariko uratanga amabwiriza kuko nanjye ndikubaha igihe wabahaye umwanya. Okay mweto mweto ngawusoza ariko ntabwo ari byiza pe ntabwo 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 kuvuga kano kagabo ka urinde niraturukaga wawe nyita kagabo wababwira bagashaka ariko nyiringoma mweto kuko baramuhohotera kubera ko badatuka mu nababwira ngo nibashaka kubaza bashirutoke hejuru bihangane bashirutoke hejuru noneho reka mbabwize ukuri icyo gihe aho kugira ngo batange umutekano baribye barica bakora urutonde nabo bagomba kwica kandi barabica bamwe abatarapfuye nabo nyine umunsi wabo utari wakageze babonye ibintu bikomeye ntaganda batangiye kumwegera serivisi za munisiko na za sepeyi nuko nguko bagiye yagiye ku mushaki jenerali Kabunda aramurashe nuko nguko batangiye mu venturi. Ibyo ngibyo byose turabizi neza. Reka ngaruke noneho ku Rwanda nyarwanda rujya rusakuza hano ukabeshya hano n'izi nkotsa zabo zigakomeza kubeshya ngaha ejo bundi mu nkambi yo kwibuye babimye ibyo mweto ubone winjire ku Rwanda muri icyo gihe makenga w'ubwe makenga muri statement yatanze muri 2012 muri 2012 nako niba ari 2012 2013 yavuze ko impamvu yavuye muri leta ari uko abasirikare bamwe namwe bari batangiye kwicwa ari abajura kandi we abajura be buretse gatoya murabo se mu bantu basekere bamwe namwe bagiye bicwa jewe hari mu wunzi w'ubitaga majoro ari yaradiprovinze hariya muri ibiri muri buna ariya muri igica yego ubu nguwo yiciwe cyangwa se yatewe kompora ari kujya zabunagana hamwe n'ikiraro cya ntuza hari kuri paruwa hari ku bitaro wavuba ubu ni majoro yishwe na bagenzi be sindaganda bamwishe none uhere kuri iyo ngiyo niba ni ntaganda bamwishe
kubwira batwayigize n'indagiza nkubwire bagashema n'abandi benshi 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 uwo nakubwiye major lieutenant colonel witwa Baliguno w'umushibiciye hano igoma abo bose bose ntabwo baba ku rutonde rw'abantu bagomba kwicwa none uri kuva kuba ubwabo bagiye bicana no bagiye barutonde rwari ruhari igihe bica Senadwinga twese twari nanjye ubwanjye nandi ku rutonde ibyo ngibyo rero ku rutonde twarafite ngewe nararwisomeye kwa Senadwinga atarapfa ibyo noneho igitangaje nyirigoma ngaha wumve ko mfizi ihari urugo rutonde Senadwinga niwe ari nimero N Bisimwa uyu Bertrand uri muri M23 chef wa M23 yari nimero D ariko kubera ko icyo gihe yabaga atari yagaruka ku murongo n'inkotanyi ngo zongere zimuve serivisi zimubwire noneho ubu ngubu noneho urangaha ibyo bintu ubyumve neza ibi ndi kukubwira ni ukuri nyako ni ukuvuga ngo urwo rutonde rwakozwe n'uruhande rwo kwa Ntaganda noneho na makenga buriya nubwo yabaga muri side hari abantu bahungiragayo kuko yari ari ku ruhande rwa Rora aho ngaho ni indi histoire ushaka kumubwira kandi tutarangiza ubu ngubu njyewe nshaka kubibwira ngo mubwire ibyo njyewe nzi bigaragaza ko ari muri manganya noneho izo detaye zo ni detaye ndende okay ko njye nari nkubwiye ngo kuko nari kugira ngo ereke bo matendaje nakubwiye bagashema batwayigize bambara ibuno abo se saba majoro gusa aho binshangiye nuko statement mukamaze mbisoze neza nuko statement makenga yatanze icyo gihe yavuze ko hari abasirikare ba SNDP bari barimo kwicwa na bagenzi babo abona ko batakomeza atakomeza kuba muri leta kandi ushake nimero za makenga umubaze ngo mbese bicaga ntabari barahungiwe okay ngo nyine na biranshanze no icyo gihe no Bertrand na Ntuza na Desire Rukomera na Benjamin Mbonimba ntabwo bari barahungiye kwa Zero Bravigo ntabwo ariho twabanaga twese sona narahungiye nanjye uko ni ukuri kwambaye ubusa niba mushaka ukuri muje muza hano mbabwire ni ukuvuga ngo igikundi cyari kikiri ku ruhande rwa Nkunda bari banya gupfa bari banya kwicwa bagomba kwicwa isaha n'isaha abari bari baragiye ku ruhande rw'u Rwanda nyine kubera ko abari bari ku ruhande rwa Nkunda ubimenye neza ntabwo twumvikana n'u Rwanda icyo gihe nyuma barongera barabiyegereza bayiyegereje rero njyewe buriya ntabwo nigeze numvikana nabo kuva icyo gihe none reka ngaruke ku Rwanda rero niba ibyo ngibyo tubyumvikanyeho wenda ariko ndi kukumenyesha yuko abishwe ni abari bari ku ruhande rwa Nkunda uzaba aririze ngo mbese twagize ku ruhe ruhande bagashema bari bari ku ruhe ruhande ba Emerita bari bari ku ruhe ruhande abo bose urwo ni urutonde rw'abantu bapfuye bo reka ngaruka ku Rwanda nyarwanda noneho nka leta y'u Rwanda iyi shefu w'aya mabandi yose ni ukuvuga ngo turi kwibuka ndi kubibutsa wowe ndi kukwibutsa kubera ko urabizi n'aba nubwo ari abanyarwanda barabizi bari konsiye neza neza yuko igihe twicwaga mu Rwanda twicwa n'abanyarwanda zaba FDL zaba RDF n'uburyo baturiye n'inka mu gishwati n'ibindi byose bazi ko ari abanyarwanda babikoze urwo nta rukundo rurimo ikindi cyaje ubundi ejo bundi noneho ejo bundi le 20 février 2018 impunzi ntabwo zavuye mu nkambi zirikorera imizigo yabo batashe baje hano iwabo uwa mbere ntabwo bamurasiye kuri eto umusore barasiye kuri eto wa mbere si bamurasiye kuri eto akaba aribwo bajya kuri HCR yarashwe n'abami ntabwo ari abanyarwanda ntabwo ari RDF na polisi y'u Rwanda ibyo se noneho urwo ni urukundo ntabwo azari impunzi zishaka gutaha uyu munsi niho bakwibuka kuvuga ngo babacure bajya bibuka kubacura ari uko bagiye mu nyungu zabo igihe impunzi zishaka gutaha bakazirasa amanywava ubwo koko nyiri ngo nawe wambwira ngo harimo urukundo na gakeya n'agatonya nka k'urukundo karimo ubwo buvandimwe bambwira ko aribyo ndi kubiyama hano ngo ntabwo ndi mwene wabo ubuvandimwe baje babimenya yuko bajya bavuga ari uko baje mu nyungu zabo z'u Rwanda
akabari bavuga inyu uko turabavandimwe igihe bari kutwica igihe bari kutwicisha abandi tuba bavandimwe igihe bari kutwica ubwacu ubwabo bakatubwira ko turabanye kongo ubwo bugoryo ngiye ntabwo nabushobora kubwakira murakoze Niba ari ukubaza namba zo kubagwa ngende. Makenga afite nimero ntabwo aba hantu atabarezo n'abandi bantu bazi neza urupfu rw'urutonde rwabo mvuze bavuga niba batarishwe muri kiriya gihe cyaba ali nabo ba baribuno baribuno ntabwo bamuciye ahagana kuri grande barriere aho biciye emeritus aho biciye na baribuno umushi ibyo ngibyo ntawe utabizi oya muizi kuba kuba bariciwe muri kiriya gihe urwara urutonde twanditse kuri urwo rupapuro mureto yatanze igitekerezo cyiwe reka duheze n'abantu umwanya hano ntabwo ari igitekerezo ni urutonde turi benshi abo bose bapfuye n'ubuhamya bo makenga ari kuvuga hariho abahungiwe hariho abatarabonye umwanya wo guhunga nyine baricwa nuko nguko ariko bose bari bari ku rutonde okay n'ubuhamya ariko ari kubusiga ahantu hatariho muizi ntabwo uvuga ukuri nige muizi avuga ukuri guke akakuvanga ni tubwire abisha abo bantu ni bande utubwire umuntu wishe baribuno umuntu wishe utubwire impamvu Bertrand Bisimwa n'abantu z'abahungiye kwa zero baravuga tugaruke kuri topic nani Luke fata umwanya niba ari commentaire bashira kuri iyi ngiyi uyishireho ariko tugaruke kuri topic ko twahitaye okay urakoze cyane nde ntabwo nibuvuga ibintu byinshi ahubwo ndagaruka ku bintu by'abantu bakomeje kugarukaho kuko akagamba ni nk'uko muheta ari kubivuga ari nayo mpamvu abantu benshi yatangiye kuvuga baribwaribwa ni uko baba bazi ko abagiye gushyira hanze umuceri nyine noneho ikintu ngiye nshaka kugira ngo mbwire umuntu umwe wavuze ngo mu kabira ndetse n'abandi ngo kisekiti ngo ndavuga minisita ngo kisekiti ngo yabise ko baba muri ahetse nta hantu yabeye ubundi iriya puranye ya barikanizasiyo niba mwarigeze mukurikirana ibintu bya mwangacucu neza irapfa yari irimo kabira n'abandi benshi kuko hari n'intwaro bafatiye muri lake Tanganyika n'ibintu byinshi byashoboraga kuva muri Tanzania noneho zigeze hariya bahamagara zigeze muri Tanzania aho kugira ngo bahamagara abantu bari bayoboye ubutegetsi bwa kabira ahubwo bahamagara n'ubundi nimero yari isanzwe kuko kabira nibwo buswa yakoze bahamagara nimero yari isanzwe barababwira bati no intwaro zanjye zigeze hano bavuze ngo intwaro zanjye zigeze hano abandi baravuga bati okay turaje tuzifata zigiye gufatwa basanga abantu bazisinyiye n'ahantu zigomba kwerekera ari nayo mpamvu kuba kugeza uyu munsi Moise Katumbi atarafungwa ntabwo nzi icyo bamubitsemo kuko yaba Moise Katumbi yaba Mwangacucu yaba Kabila n'abandi benshi bari bari muri iriya kope ntabwo ari kope yoroshye ubwo rero abantu bajya baza hano bakavuga ngo Kabila ngo Tshisekedi yamuvuze nabi ni uko yamubonye mwububwa nta kindi kuvuga ngo M23 ngo irimo irashaka ibiganiro ntawabiha kubera ko M23 ntabihari ahubwo nge ndikibaza u Rwanda ruri tayari kugira ngo rusakirifayisinge M23 kuko M23 idafite backup y'u Rwanda nta kintu na kimwe ishobora gukora nta n'icyo yazigera igeraho none u Rwanda ubwarwo rwagiye kwisinyira amasezerano ya bamwe baraza hano basobanura ibyo bagomba gusobanura bavuga ibyo bagomba kuvuga bamwe batazi ariko niba koko u Rwanda rwaragiye rugashyira umukono ku masezerano
n'amasezerano yiki y'urwanda koko rwarahakanye ko rutari mu ntambara kisegeta gahagarara akavuga ati ngiye ntabwo nzigera mvugana na Mventura ahubwo nzavugana n'urwanda urwanda rwarangiza rukicara rukagenda rukavuga ngo rugiye gusinya amasezerano nubwo niba urwanda rwaragiye rukavuga ngo rugiye gusinya amasezerano ntirukomeze ngo rujye kurengera bo ruvuga ko rurengera ubwarwo bigaragara ko rwacitse intege byarangiye rero Mventura kwikoza hirya ikikoza hino ikaza ivuga ibyo igomba kuvuga n'ababambari bayo barimo ba minisita ntazi niyo baba n'ibyo baba bari kuvugira n'ibyo baba batari kuvugira ndetse hari umuntu wari urimo kuvuga cyane ari gusakuriza Muheto amwita Kagabo.